reka tubasuhuze tubifurize ibihe byiza mukomeze mu nugirwa na gahunda BTN TV yabateguriye ni nako kandi dukomeza kubihanganisha turi mu bitoroshye turi kwibuka ku nshuro ya 2026 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 n'uburyo kandi nanone butoroshye kwibuka byahinduye uko gahunda yakorwaga byarahindutse bitewe n'icyorezo cya coronavirus kibasiye isi ndetse n'u Rwanda by'umwihariko aho rero kwibuka turi kwibukira mu ngo ubutumwa nta bundi buryo mu bukurikirana uretse ubu ngubu hifashishwa imbuga nkoranyambaga amateleviziyo ndetse n'amaradiyo nka BTN TV rero twafashe iya mbere kugira ngo mujye murushaho gukurikirana ubutumwa butandukanye bwa buhamya yaba inyigisho n'impanuro muhabwa n'abayobozi akenshi zigendanye n'isanganyamatsiko yo kwibuka twiyubaka aho rero tubanje kwihanganisha babuze abo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ndetse namwe mudukurikiye mwese tunabakangura kurushaho kwirinda icyorezo cya coronavirus kugira ngo twibuke twiyubaka ariko nanone dufite ubuzima abuzima niyo mpamvu rero mu kiganiro nk'iki tugenda tubazanira batubirwa batandukanye mu kanya nza kwakira kugira ngo batugeze ubutumwa butandukanye tunare uko byagiye bigenda muri no minsi ishize turi mu cyumweru cy'icyunamo mu minsi nanone ijana yo kwibuka icyumweru cy'icyuna mu bwacyo harabura umunsi umwe hari ibikorwa byinshi byagiye bikorwa bijyanye n'ubutumwa bwagiye butangwa ubuhamya niyo mpamvu tuza kwifatanya n'abayobozi batatu b'uturere tugize umujyi wa Kigali abayobozi inshingwa bikorwa mu kanya gato turaza kwakira uwa Nyarugenge tuza kubana nawe abamaze kugira no tugiye kubakira tunabahe ikaze harimo uturutse cyangwa se umuyobozi inshingwa bikorwa karere ka Gasabo ndetse n'umuyobozi inshingwa bikorwa wa karere ka Kicukiro ngira ngo nanabahe ikaze turabakiri muri studio za BTN TV nitwa Mutesi Solange nk'abandi umuyobozi inshingwa bikorwa wa karere ka Kicukiro murakoze cyane murakoze Celeste kuduha aka kanya nitwa Umwari Pauline nk'abandi umuyobozi inshingwa bikorwa wa karere ka Gasabo namwe tubahaye ikaze muri studio zacu mu kanya gato nk'uko nari mbibabwiye turaza kwakira n'umuyobozi w'ishingwa bikorwa wa karere ka Nyarugenge ku zindi nshingano ndetse n'akazi katoroshye birumvikana abayobozi barimo namwe tunabashimira kuba mwigomwe ariko ni nabyiza kugira ngo abumuyobora cyangwa se abaturage mufite kugeza ubutumwa butandukanye mu nshingano banamenye gahunda yo kwibuka ahigeze mu turere muyobora kuko tumaze iminsi igera kuri 6 ejo bari 7 dusoza icyumweru cy'icyunamo birumvikana ko ari ibikorwa n'ubutumwa bwinshi bwagiye gutangwa hari n'ubundi mugomba gutanga cyangwa se guha abadukurikiye reka rero mu kanya gato tuze tureba mu turere twose birumvikana Nyarugenge ubwo nazi kongera turaza kureba hari amateka cyane hari Saint André Inyamirambo hariya habire Jenoside cyane n'abashoboye kurokoka bamwe barokokiye hariya ariko ntibyari byoroshye hari Saint Joseph cyangwa se mu frère baba Josephiste hari Saint Paul hari Saint Famille aho hose no mu misozi itandukanye hari kuri Nyabarongo na Kicukiro nayo hari igice kigera kuri Nyabarongo ariko mukagira naho twita kwirebero no hari urwibutso rushingwemo abanyapolitiki baze Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda hari urwibutso rwa Nyanza Kicukiro hakaba muri eto Kicukiro hari ya amateka yihariye cyane n'abavanwaga eto Kicukiro abenshi bagiye kwicirwa bici bari ku musozi wa Nyanza ubwo turagenda tubigarukaho ariko tunareba uburyo abacitse ku icumu ubu ngo bari kugenda bahumurizwa ndetse n'abandi batura u Rwanda muri rusange Gasabo naho hari amateka cyane hari aho bita kuri Burende hari ya Ikinyinya ngira ngo ku mateka yagiye agarukaho kenshi hari urwibutso rwa Kigali ubwarwo mu karere ka Gasabo ruri ku gisozi urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda hakagira n'izindi zibutso zitandukanye murumva rero ko umujyi wa Kigali ni umujyi Jenoside yagaragayemo cyane ndetse no kurokoka bitari byoroshye niyo mpamvu rero muri uku kwibuka kuri inshuro ya 2026 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda kwibuka twiyubaka hari ibikorwa n'ibirimo bitandukanye birimo bikorwa reka mpere igasabo ikinyarwanda tujye tuvuga ngo urwa Gasabo Rwanda rwa Gasabo ni naho ubundi Rwanda nyine rwagukiye reka duhere kuri Pauline umuyobozi ushinzwe ibikorwa akarere ka Gasabo mubanze muduhe ishusho muri no minsi tumaze dutangiye icyumweru cy'icyunamo kwibuka muri Gasabo birimo biragenda bite birimo birabera mu ngo ubutumwa murasanga buri gutambuka mu buryo bugera ku babugenewe ku baturage bose muri rusange birimo birakorwa bite reka tube mwanya urakoze cyane Celeste Gasabo koko nkuko warubivuze uti n'u Rwanda rwahereye
nibyo koko Rwanda n'urwa Gasabo. Gasabo narwo na iyo nka karere ku Rwanda twagize ibyago habaho genocide yakorewe abatutsi. Akaba ariyo mpamvu tunafite inzibutso. Dufite inzibutso 19 mu karere ka Gasabo ziri ku rwego rw'imirenge. Tukajya n'urwibutso rwa Ruhanga ari rwo rwibutso rw'akarere, urwo twita urwibutso rw'akarere. Tukanagira n'urwibutso rwa Gisozi. Urwibutso rwa Gisozi ni urwibutso ruri mu karere ka Gasabo ariko rukari n'urwibutso rw'umujyi. Izi nzibutso rero zirimo zibitse imibiri y'abacu ku buryo icyo dukora muri iyi minsi twagize ibyago bya coronavirus bituma tutibuka nk'uko amateka bigendaga mbere, nk'uko byagiye bigenda imyaka yose ishize. Ubu imiryango yose n'abanyarwanda muri rusange bahafite imibiri haruhukiye yababo, turimo kwibuka twibukira mu ngo, turibuka tugendeye ku mabwiriza ya nyakubahwa Premier Ministre agira icyo avuga ku birebana na COVID. Ikiriho ni uko ibiganiro biratangwa kuri televiziyo mu buryo butandukanye, ku buryo buri muntu wese ahari mu rugo haba kuri radio arakurikira ibiganiro uko birimo gutangwa, bikaba bifasha ko nta muntu wideplasa ngo abe yagenda ajye ku gasozi, abe yajya ku rwibutso se ajye ace mu nzira ajye ku rwibutso nk'uko byagendaga. Ibi biradufasha rero kuko umuntu wese arabizi ko agomba kwibukira mu rugo. Nta nuza wenda ngo avuga ati ese njyewe mwaretse nkajya kwibukira ku rwibutso kuko ariho mfite abantu banjye hanaha, kuko twese dufite ayo makuru ko tugomba kwibukira mu rugo kugira ngo tunirinde kwandura cyangwa gukwirakwiza COVID-19. Biragenda neza rero ibiganiro bahitambuka. Dufite abajyanama b'ubuzima, turakorana na perezida w'ibuka kuva ku rwego rw'akarere kugera ku mirenge. Ibiganiro rero biragenda neza ku buryo abantu bose barakurikira uko bikwiye. Murakoze. Murakoze cyane. Reka tubanze tugina Kicukiro twerekeze ku muyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro. Urange namwe turagira ngo mutubwire Kicukiro muri iki cyumweru twatangiye icyunamo, gahunda zo kwibuka zigeze he, kuba twibuka tutarimo noneho duhurira hamwe dufatane mu mugongo turi hamwe bite n'icyorezo cya coronavirus nk'uko umuyobozi ushinzwe ku rwa Gasabo yarabivuze, twatangiye tubivuga mwibwo byabigeze ku ishusho ya Kicukiro. Urakoze cyane Celeste kuri uyu mwanya twagizeho kugira ngo tuze twongere kuganira n'abakurikiye BTN kuri iyi gahunda turimo yo kwibuka ku nshuro ya 26 genocide yakorewe Abatutsi. Ndagira ngo mbanze ntangire nihanganisha Abanyarwanda bose ariko by'umwihariko abacitse ku icumu rya genocide yakorewe Abatutsi, ku gihumbi igihugu cyagize, ku byago twagize byo kugira genocide yakorewe Abatutsi, ndetse abarenga miliyoni bakicwa, tugahomba abantu, tugahomba byinshi. Ariko uyu munsi nyuma yuko ingabo zari za FPR Inkotanyi zihagaritse genocide zikabohora igihugu, haraho tugeze twiyubaka. Umukuru w'igihugu cyacu ubwo twatangiraga gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 26 yarabivuze, yongera gushima Abanyarwanda uruhare bagize mu kubaka u Rwanda, kongera kwiyubaka. Ariko anashimira by'umwihariko abacitse ku icumu uburyo batwaje kugira ngo igihugu cyongere kibeho, uburyo uruhare Abanyarwanda bagize mu bumwe n'ubwiyunge. Uyu mwaka rero kubera iki cyorezo cya COVID ntago twabashije kwibuka mu buryo busanzwe, abantu bahuriraga hamwe bagafatana mu mugongo, abantu bagasubiramo amateka ya genocide yakorewe Abatutsi, abantu bakibuka mu mazina abahitanwa na genocide, abishwe muri genocide yakorewe Abatutsi. Ntago byabaye kubera nyine iki cyorezo cya coronavirus, ariko ntago byabujije ko Abanyarwanda twibuka ndetse n'amahanga ahashyigikira u Rwanda muri iki gihe cyo kwibuka byarabaye. Mu karere ka Kicukiro naho rero, kamwe mu karere, kamwe mu turere 30 tw'igihugu, natwe dufite amateka yihariye, amateka ababaje yatubayeho mu gihe cya genocide yakorewe Abatutsi. Hamwe wari wanahavuze hari nk'ibihumbi by'Abatutsi twibuka byari byahungiye muri Eto ejo ku itariki ya 11
niho twabibukaga by'umwihariko kuko ari naho genocide yahakorewe mu bari bahungiye ahahoze hitwa Mureto uyu munsi hitwa muri IPRC Kicukiro aho bakoreshejwe urugendo rubabaje urugendo rubi rurimo ubugome baganishwa Inyanza aho bari Inyanza ya Kicukiro aho bari bagiye kwicirwa ariko ku bw'amahirwe hari bake barokotse uyu munsi batanga ubuhamya bigatuma tugaya cyane abantu bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ariko tunaharanira ko genocide itazongera kubaho saho gusa dufite inzibutso hirya no hino muri Kicukiro zigaragaza ubukana genocide yahakoranywe turarufite igahanga turarufite mu igikondo ariko dufite n'imibiri y'abatutsi gishyinguwe n'ubundi ahandi hatari hagirwa inzibutso nkanunga na Karembure barahari ariko dufite n'abandi bashyinguwe mu rwibutso rwa Gisozi nk'uko umuyobozi nshingwa bikorwa agasabo yabivuze n'urwibutso rwo ku rwego rw'umugi harimo abantu bishwe abishwe bari baherereye hirya no hino mu mugi wa Kigali harimo n'aba batutsi bishwe muri Kicukiro nabo harimo bamwe bashyinguweyo ubwo rero icyo navuga muri iki gihe nkuko nari natangiye mbivuga turimo twibuka mu bihe bidasanzwe twakoranye n'ibyiciro bitandukanye harimo urubyiruko harimo abagore harimo inzego z'ibanze zigera ku mudugudu ariko harimo n'inzego z'abacitse ku icumu ibuka vega kugira ngo turebe neza uko twategura abanyarwanda tugakurikirana ibiganiro duhabwa ariko kandi abantu bakanibutswa gufata umwanya mu miryango bakibuka ababyeyi bakabwiza abana babo ukuri ku mateka ya genocide yakorewe abatutsi tukabasobanurira impamvu yo kwibuka urubyiruko rukagira umwanya wo kuganira n'ababyeyi babo uyu mwanya rero navuga ko twagize nyine iki kibazo cya coronavirus ariko umuryango wabonye umwanya wo kugira ngo umuryango koko wibuke nk'umuryango wa wundi wa muryango muto w'umubyeyi n'umwana banabwizanya ukuri ku mateka y'uwo muryango ariko banaganire ku mateka y'igihugu ku buryo abawugize bafashanya mu kwibuka tugakora ukwibuka koko twibuka turi mu rugo ariko nyuma yo kuganira nk'umuryango hari n'ibiganiro CNRG yagiye dutegurira yateguriye abanyarwanda bose uyu munsi abanyarwanda twigenda tubibutsa kubikurikirana Kicukiro by'umwihariko tunyuze ku mbuga nkoranyambaga haba ari tweet haba ari radio haba ari ku mbuga zisanzwe za WhatsApp aho tushishikariza abantu kuvuga ati haraza kuba ikiganiro kiniki abantu muze gukurikirana cyane ko ibi biganiro birushaho kuduha amakuru nyayo no kuduha amateka mu buryo bwimbitse y'uburyo genocide yakorewe abatutsi yagiye itegurwa uko yashyizwe mu bikorwa no kongera kuganira ku ngaruka zayo ariko no ku ruhare abanyarwanda bagize mu kugira ngo ibyo twikure muri ibyo bibazo kugira ngo u Rwanda rwongere rwiyubake n'umukoro dufite nk'abantu bariho kuri iki gihe wo guharanira ko genocide itazongera kubaho ukundi nk'aba rero icyo navuga mu ncamake nuko akarere ka Kicukiro iyi gahunda yo kwibuka iki cyumweru cy'icyunamo tuyirimo turakurikira ibiganiro duhabwa turakurikira abashobora kugira ihungabana twagiye tubyitaho abagaragaye turabatwara bakajya kwa muganga tukabitaho bakaza gusubizwa mu miryango tunashimira abagenda baduhaye makuru abajyanama b'ubuzima inzego z'ibanze bamutwara sibo abayobozi b'imidugudu n'imiryango aho bahamagara tugira telefone itishyurwa mu karere ka Kicukiro ya 45 75 aho umuntu ahamagara akavuga ati nge nagize ikibazo cyangwa mfite umuntu ufite ikibazo cyangwa hari uwo nahamagaye umuturanyi wanjye numva yagize ikibazo tukabona kwihutisha ubutabazi murakoze cyane rakoze cyane Solange umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro kuduha ishusho yuko gahunda yo kwibuka kuri inshuro 2026 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda iri kugenda by'umwihariko muri iki cyumweru cy'icyunamo reka dusubire igasabo dusubire ku muyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo Pauline amaze kudishusho ndavuga umuyobozi nshingwabikorwa Kicukiro atubwira inzibutso zindi bafite abarutse rwa Nyanza Kicukiro atubwira za gahanga n'ahandi hano murashobora kwibaza se muri Gasabo ho rura n'urwibutso tuburwibutso rwa Kigali ruri ku Gisozi nubwo ari mu karere muyobora ariko rurya navuga ko ari rugari n'urw'umujyi muri rusange cyangwa se ushatse banavuga urw'igihugu kuko hari n'abandi bashyinguyemo hari abandi batutsi benshi bashyinguyemo bashobora kuba baricuye muri zino nkengero ugasanga nka za Rulindo bishobora gushoboka
mwebwe mfite inzibutso zingahe kugira ngo nadukurikire burushyo kubimenya hari amateka yaradusangije wa Kicukiro tubwira hari bamwe mu batutsi bicaye hari Nyanza ariko bavuga ngo izahito ariko tujye twumva nkano bita kuri Burende hari bigaragara ubukana genocide yakorewe abatutsi muri kera gace uburyo abatutsi bishwemo hifashijwe navuga intwaro ziremereye mwatugarukira kuri ayo mateka gato murakoze Celeste akarere ka Gasabo dufite inzibutso 19 zubatse mu karere ka Gasabo 18 ni inzibutso z'umurenge buri murenge ufite urwibutso bitewe n'abatutsi bahiciwe kiragiye 1994 tukajyana n'urwibutso rwa Gisozi nk'uko amaze kubivuga umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro Gisozi koko n'urwibutso rugari runini rw'umujyi rurimo imibiri y'umujyi ndetse n'indi yaba yarabonetse hari hose mu nkengero z'umujyi nk'uko mubivuze rero ti kuri Burende hajya hanitwa ku Gafaru ku bandi baba bazi irindi zina hari ku Gafaru bigaragara mubona ko hari n'urwibutso ruriho umusirikare hariho na Gafaru na ni ka Burende nyine ni intwaro y'imodoka hari ahantu ku rugamba rwo kubohora igihugu kari Gafaru abasirikare bicaga abantu niko bakoreshaga barimo bakarimbuza abantu bo muri biriya bice bituma ingabo zahoze ari za RPA uyu munsi arizo RDF kari Gafaru barabarwanya barabatsinda kaguma hariya ni nayo mpamvu mukabonaga hari nk'urwibutso ni ikimenyetso gikomeye kigaragaza ko ingabo zacu zatabaye abatutsi muri kiriya gihe kuko byagaragaraga ko kari Gafaru kari kurimbura kakica mu buryo bukomeye ikindi dufite n'urundi rwibutso narwo n'urw'ubutwari ariko ubutwari bwabahoye igihugu kuko hano ku nteko ishinga amategeko narwo ni muri Gasabo narwo n'urwibutso rw'ubutwari kuko ingabo zari za RPF Inkotanyi arizo RDF uyu munsi ni ikigaragaza ubutwari kuko baratabaye bituma bahagarika genocide yakorerwaga abatutsi kiragi urakoze cyane iyi ni BTN TV turi muri gahunda yo kureba uko icyumweru cy'icyunamo kirimo kigenda mu turere tugize umujyi wa Kigali ni ubutumwa burimo butangwa mu buryo navuga nyine banasobanuye butari busanzwe ni ubutumwa butangwa hakoreshejwe uburyo bw'ikoranabuhanga kubera kwibuka bitari kubera hamwe ngo abantu bashobore guhumurizanya bari hamwe ariko banabigarutseho nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangiza gahunda yo kwibuka kuri inshuro 26 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda bigarutseho avuga ko nubwo ari icyorezo cya coronavirus n'ubwo adashobora kwegerana bagomba kwibukira mu ngo ariko nta gishobora gutuma cyangwa se kudukoma mu nkokora ngo ntitwibuke abacu mu kanya gato turaza tureba n'ubundi butumwa bw'umwihariko bw'abayobozi turi kumwe hano barushaho kugenera abadukurikiye by'umwihariko babarizwa mu turere tugize uyu mujyi wa Kigali kugira ngo barusheho kugenda bahabwa impanuro imyitwarire turaza no kugaruka ku kijyanye no kurwanya ingengabitekerezo ya genocide kuko ntabwo nzi neza ni muri utu turere niba aho yagaragaye ariko dukurikije amakuru twari dufite kugera ku munsi w'ejo nuko umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB Madame Muzamari Michel yagaragaza ko hari case cyangwa se amaze kuboneka case zigera kuri 39 mu gihugu arizo bamaze kwakira ubwo turaza kureba uburyo tugomba kwibuka twiyubaka ariko tunahangana n'ibyo byose duhangana n'ingengabitekerezo ya genocide duhangana n'ibishobora kutuzanamo amacakubiri batubwira uko byifashe reka dufate akaruhuko gato cyane nshimire Jeff Niyonzima utwita muzungu n'umfashije ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo yamajwi n'amashusho abagereho 5/5 cyangwa se bagere ameze neza ndetse na Trezor bamfashe rero dufate akaruhuko k'umunota umwe nyuma y'umunota umwe turagaruka mu kanya.